Umugisha Imana itanga ntiwongerwaho umubabaro. Uyu munsi tugiye kuvuga ngo: "Mana, nk'uko wafashaga ba sogokuruza, abari kuzadufasha no mu myaka iri imbere." 2026 iradusatiriye cyane, kandi harimo ibibi ndetse harimo n'ibyiza. Turagusabye ngo uduhe ibyiza waduteguriye muri uyu mwaka uza, uzawuturindiremo ibibi, kandi ukuboko kwawe kwiza kuzabane natwe muri 2026. Ndabakiriye mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ngiye mugiye kubana nitwa Himbaza Claude. Indirimbo ya 169 iravuga ngo: "Mana, nk'uko wafashaga ba sogokuruza, niko natwe uzadufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera ubuturo budashira iteka. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Imyaka 1000, Mana, ni myinshi kuri twe, kuri wowe iguhwaniye n'umunsi umwe gusa. Imyaka ijyana iby'iyi si nk'amazi ahurura, bikibagirana vuba nk'inzozi z'umuntu. Mana, wadutabaraga mu minsi ya kera, nanone uzaturengere tugeze ku gupfa." Iyi ni indirimbo Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tuyiganireho. Ni indirimbo ya 169 ivuga ngo: "Mana, nk'uko wafashaga ba sogokuruza, aba ariko natwe uzadufasha no mu myaka iri imbere." Reka mbabwire, dukeneye ubufasha bw'Imana. Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo: "Ntawigira." No muri buno buryo bwo gusenga nta muntu wigira. Niyo mpamvu umukristo iteka ryose ahora akeneye ubufasha, ubufasha bwa Mwuka Wera, ubufasha bw'Imana. Udafite uwundi musada ntabwo watera umunsi n'umwe ukiriho, ariko kuko dufite ubufasha, hari umuririmbyi wavuze ngo: "Njye mfite umukiza ujya umvugira ku Mana." Uwo mukiza iyo amvugiye ku Mana ndi mu ntambara, Imana irururuka ikandwanirira. Hari uwundi muririmbyi wavuze ngo hari aho yageze ari mu rugendo arananirwa, ngo agera ku munota wa nyuma, ariko ngo nyir'ururembo ngo amuhe amabuye, ngo akandagiraho arayarenga, araharenga, arahatambuka. Muri ubu buzima turimo hano mu isi dukeneye ubufasha bw'Imana. Udafite ubufasha bw'Imana nta hantu wagera. Udafite ubufasha bw'Imana ntacyo wakwigezaho. Udafite ubufasha bw'Imana nta minsi 5, nta munsi, nta minsi 2, nta minsi 3, nta minsi 4, nta minsi 5 wamara. Ariko Uwiteka, reka tuvuge ngo: "Nk'uko wafashaga ba sogokuruza, aba ari nako natwe uzadufasha no mu myaka iri imbere." Wowe turi kumwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, muri uyu mwaka wa 2026 ukeneye ubufasha bw'Imana, ukeneye inkunga y'Imana, ukeneye guterwa inkunga n'Imana, ukeneye support y'Imana. Uko byagenda kose, uwo waba uri we wese, ukeneye ubufasha bw'Imana. "Mana, nk'uko wafashaga ba sogokuruza, aba ariko natwe uzadufasha no mu myaka iri imbere." Igitero cya kabiri kiravuga ngo: "Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera ubuturo budashira iteka." Imana iturinda umuyaga w'ishuheri. Uyu muyaga w'ishuheri, reka mvuge ngo urenze serwakira, kandi abantu baturiye mu muhanda y'ibitaka murabizi, iyo serwakira ije ikukumba ibyo ibonye byose, ikukumba ibihari byose. Uyu muyaga w'ishuheri urenze iyo serwakira, ariko Imana iturinda umuyaga w'ishuheri. Uyu muririmbyi aravuga ngo: "Uzatubera ubuturo." ubuturo budashira iteka. Umuyaga w'ishuheri, Imana iwukurinde muri uyu mwaka wa 2026. Umuyaga w'ishuheri, Imana iwurinde umuryango wawe muri uyu mwaka wa 2026. Umuyaga w'ishuheri, Imana iwurinde abana bawe muri uyu mwaka wa 2026. Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera ubuturo budashira iteka. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Icyo ni igitero cya gatatu cy'indirimbo ya 169. Iyi ndirimbo niyo ndirimbo Imana yanshyize ku mutima kugira ngo tuyisengeremo. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Reka mbabwire, ufite Imana urihagije muri byose. Ufite Imana urihagije muri byose. Ufite Imana urihagije muri byose. Reka nkubwire nshuti, ufite Imana nta bundi bufasha wakenera. Ufite Imana nta wundi musada wakenera. Ufite Imana uba ufite byose. Ufite Imana uba wihagije. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, natwe tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Imana ishimwe. Wowe turi kumwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, tunga Imana mu mutima wawe, ntabwo uzagira uwundi murengezi wifuza. Nuba ufite Imana nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ntabwo uzifuza indi support yagusupportinga aho uzajya hose, kuko ufite Kirisito, kuko ufite Imana, ntabwo uzifuza ubundi bufasha. Uwiteka arihagije ku buzima bwawe. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Igitero cya kane kiravuga ngo: imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Imana ntabwo igihinduka. Oya, Imana ntabwo ihinduka, ariko ibindi bintu byose birahinduka, ariko Uwiteka ntabwo ahinduka. Reka mbabwire, abantu barahinduka. Umuntu umusiga ari umwana uyu munsi, ejo bundi wakongera kumubona ukabona yabaye umuntu w'umugabo, ukibwira: uyu ni wa mwana nasize. Abantu barahinduka. Yesu ashimwe cyane. N'iminsi irahinduka. Uyu munsi tuba turi ku wa mbere, ejo ukumva ngo twageze ku cyumweru. Iminsi iba yahindutse. Noneho n'inshuti nazo zirahinduka. Uyu munsi uba ufite inshuti ikubwira ngo iragukunda, bwacya mu gitondo akagaruka akakubwira ngo nakwanze. N'inshuti zirahinduka. Ibintu byose birahinduka, ariko Imana ntabwo ijya ihinduka. Umuririmbyi yavuze ngo: imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze, ntabwo ujya uhinduka. Imana ishimwe ko itahinduka. Nubwo abantu bahinduka, nubwo iminsi ihinduka, nubwo ibihe bihinduka, ariko Imana yo ntabwo ijya ihinduka. Imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Igitero cya gatanu, ariko tutari twakinjiramo, inshuti, ndagira ngo nkubwire ngo iyi Mana idahinduka yikomezeho. Iyi Mana idahinduka yigira inshuti, kuko ntabwo izigera iguhinduka. Ahari birashoboka ko wakwiringira umuntu akaguhinduka, birashoboka ko wakwiringira amafaranga ejo ukayabura akaguhinduka, ariko iyi Mana yo ntihinduka. Yigira inshuti, yigira umuvandimwe, kuko ibindi bintu nabonye hano mu isi byose birahinduka, ariko Uwiteka wenyine ntabwo ajya ahinduka. Yesu ashimwe cyane. Hari ukuntu ufata mugenzi wawe ukamugira inshuti mbere y'uko ugira inshuti Imana. Ndakubujije, ayo ni amakosa akomeye. Banza ugire inshuti Imana, nurangiza mugenzi wawe nawe umugire inshuti. Mugenzi wawe naguhinduka. Uzagumana Uwiteka, uzagumana Imana. Yesu ashimwe cyane. Muri uyu mwaka wa 2026, bwira Imana ngo: "Ndashaka kukubera inshuti." Gerageza. Hari abatubanjirije babaye inshuti n'Imana. Aburahamu yabaye inshuti n'Imana, Imana iramukunda, Imana iramukundwa akaza. Mbere y'uko Aburahamu agira icyo akora, yarabanzaga akagisha inama Imana. Mbere y'uko Aburahamu agira urugendo afata, yarabanzaga akagisha inama Imana. Ibyo byatumye Imana imukunda cyane, kugera ku rwego nta na kimwe Imana yakoraga itabanjije kumubwira. Reka mbabwire rero, rimwe Isodomu n'Igomora biza gukomera, Imana iravuga ngo: "Ndaharimbura." Ariko mbere y'uko Imana irimbura Sodomu na Gomora, Imana yabanje guca kwa Aburahamu. Imana inyurayo iramubwira ngo: "Mwana wanjye, ibintu by'Isodomu n'Igomora sinabyihanganira, ngiye kuharimbura." Aburahamu, kuko yari azi yuko Isodomu n'Igomora hariyo inshuti, aravuga ngo: "Mwami, nta kuntu twabigenza ukahagirira imbabazi?" Baradiringa, ariko birangira Imana iharimbuye, kuko Imana yasanze ntacyo kurengera Isodomu n'Igomora cyari gihari. Muri uyu mwaka wa 2026, emerera Imana uyigire inshuti. Hari uburyo usaba ubushuti ku buryo wizirika ku muntu, nawe wizirike ku Mana, uvuge ngo: "Ugomba kuba inshuti yanjye uko byagenda kose." Hari uwundi mugabo wabaye inshuti y'Imana yitwa Yobu. Yobu yabaye inshuti kugera ku rwego yari gutanga n'ubuzima bwe, ariko ubushuti afitanye n'Imana bukagumaho. Haleluya! Yabaye inshuti y'Imana kugera ku rwego yemeye no gutanga ubuzima bwe, ariko aravuga ngo: "Ubushuti mfitanye n'Imana ntibugire ikibazo." Umva kwizirika ku Mana. Inshuti, 2026, bwira Imana ikubera inshuti. Umuririmbyi yavuze ngo imyaka 1000 ni myinshi kuri twe, ariko kuri wowe iguhaniye n'umunsi umwe gusa. Arongera avuga ngo imyaka ijyana iby'iyi si nk'amazi ahurura, bikibagirana vuba nk'inzozi z'umuntu. Ni ukuri pe, iri jambo ni ukuri. Iyo ndose nijoro, bucya nabyibagiwe. Ibaza ukuntu ndota nsinziriye, ariko n'ubundi nkibagirwa nkisinziriye. Inzozi z'umuntu zibagirana vuba. Umuririmbyi yavuze ngo uko niko imyaka ijyana iby'iyi si, ngo byibagirana vuba nk'inzozi z'umuntu. Ejo abantu twari turi kumwe nababwiye ngo mujya mwibuka ko muzapfa? Ni ikibazo nababajije. Hari uburyo umuntu yigiramo munini, ukabona umuntu agiye yuzuye inzira, ukabona umuntu umukeneyeho ubufasha ntabwo aguhaye, akumva ko ahari azatura nk'umusozi. Oya! Umuririmbyi yaravuze ngo ubuzima dufite mu isi ni bugufi cyane, ngo twabugereranya nk'ubwato mu mazi. Dufite ubuzima buto, ariko abantu ntabwo babimenye. Muri ubwo buzima rero, gerageza ushake ukuntu wabana n'Imana, gerageza ushake ukuntu waba inshuti n'Imana, kugira ngo ubuzima ufite n'ubuvamo uzabe warishakiye aho uzajya gutura. Iryo ni ibanga nari nkwibiye. Reka dukomeze. Igitero cya nyuma kiratubwira ngo: "Mana wadutabaraga mu minsi ya kera, nanone uzaturengere tugeze ku gupfa." Iri ni isengesho ry'uyu munsi. Mana wadutabaraga mu minsi ya kera, nanone uzaturengere tugeze ku gupfa. Uko wadutabaye muri uyu mwaka tugiye gusoza, aba ariko uzadutabara muri 2026. Uko wabanye natwe muri uyu mwaka tugiye kuvamo wa 2025, yo aba ari nako uzabana natwe muri uriya mwaka wa 2026 tugiye kwinjiramo. Uyu mwaka wa 2025 twararwaye, uradukiza. Haleluya! Twararwaye, uradukiza. Twabuze ibyo kurya, uratugaburira. Ntabwo twigeze twicwa n'inzara muri uyu mwaka wa 2025. Twahuye n'intambara nyinshi, uraturwanirira. Ntacyo tugushinza, warakoze ku bwa byose wadukoreye. Haleluya! Twararwaye, uradukiza muri 2025. Twabuze ibyo kurya, uratugaburira muri 2025. Ndetse tugeze no mu butayu, waduhaye amazi muri 2025. Ntabwo twigeze twicwa n'inzara muri 2025, ari nako uzabikora muri 2026. Ntituzicwa n'inzara muri uyu mwaka wa 2026. Ntituzarware, uzadukize muri 2026. Umwanzi nadutera, uzaturwanirire muri 2026. Yesu ashimwe cyane. Mana wadutabaraga muri 2025, ari nako uzadutabara muri 2026. Mana waturengeraga muri 2025, ari nako uzaturengera muri 2026. Iri ni isengesho. Niba tukugiriyeho umugisha, Mwami, uzaturengere muri 2026. Reka dusenge Imana. Turagushimiye, Uwiteka Imana Nyiringabo. Turagushimiye kubw'ijambo ryiza. Turagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga. Uko wabanye natwe muri 2025, ari nako uzabana natwe muri 2026. Tubisenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Wakoze kubana natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndagusaba byibuza gusharinga iyi videwo abantu batatu kugira ngo umfashe gukora umurimo w'Imana. Nihagira umuntu ukizwa kubera wowe cyangwa se kubera njye, Imana izaduha umugisha twese. Reka twinjire muri uyu mwaka wa 2026 twumva ijambo ry'Imana kandi dusenga. Ndagushimiye ko wemeye kuzabana nanjye muri 2026. Imana ikumpera umugisha. Murakoze. Gahunda y'ijambo ry'Imana naho ku munsi w'ejo.